Nubwo burya nsa n'igitera, ariko mfite tara mu kugatera, dore ko natagatera munsi y'iminota 30 nkatera nkahata. Sinzi ibintu mvuze, ariko nicyo bisobanura simbizi. Niba bavuga mu wiki ntabwo tubizi, ariko abantu bazatwigisha ikigande. Nasize ubuti. Mumeze muti? Mwaramutse muti? Nasoza. Njyewe ibi bintu nyamara njya amabwira ngo ntazagenda avuga. Agahita yisomera. Diya, ntutinye nangwa ngo utitire, nubwo abandi batipe bazagutuka bagutonganya ngo watambikanye muri hoteli n'umutipe usa n'igitera. Iki gitera cyarabiteguye. Kuri kumbanga kubera iyo ngutiya ya mini ni nk'ufata wambaye akamini. Sha mwana, abasore duhora duca inshuro ngo turebe ko twabona ibiceri, tugakuraho n'ay'umuceri. Abakobwa mutagira umuco. Nsekera mara urukundo. Uzi ukuntu ari kundeba nabi? Nyiraceri yayaciyeho, arangije nawe ahita acaho. Ubu kwa Mucoma sinahaca, ndi njyewe gicucu mu gace. Abakobwa shaho muri abacuye. Allo, hello, hello, abafana ba Patrick, twongeye twagarutse. Diane, abakunzi bawe twongeye twakwakiriye ku Ibaba Studio. Yambu. Tambo. Mumeze neza? Yego, mwebwe? Kuri n'amagesti. Nasize ubuti. Anaseza waryo. Sinzi ibintu mvuze, ariko nicyo bisobanura simbizi. Niba bavuga mu wiki ntabwo tubizi, ariko abantu bazatwigisha ikigande. Nasize ubuti. Mumeze muti? Mwaramutse muti? Nasoza. Nyamara turagana ya mashuri yigisha indimi tujye kwiga. Okay. Ndabeshya? Oya, nibyo. Tujye kwiga, ni ukuri kwiga, nta n'agashuri kaza ngo katujyane kwiga. Za za zindi zaduhamagaye tukajya kwiga, tukaba tunazivuga mu kiganiro, ariko byibuze. Kwiga ukuze ntabwo ari sawa. Twakiga, nyamara nta gihe amashuri arekerera aho ngaho kugira ute kwiga mani n'abasaza n'abakecuru bariga. Twabakiriye. Ya, turabyishimiye. Ahubwo ufite mikoro, ariko ndashaka ko Patrick akwakira. Patiri, somaho. Somaho, abantu badukurikira bari kubona none ko Patrick ntago agoye, nta kantu. Nanjye mpa nsomeho gacu. Aha nawakira. Kunagira umuntu gutya biba bigezweho ra. Ibi ni ibiki muri kunywa? Mweho ni Mirinda. Nta Mirinda ntayo mbonye hano. Bantu mudukurikiye, Diana anywa Mirinda na Patrick anywa Mirinda. Ubu tuvuga turindiriye ko Patrick yakira umuntu. Ubushize yaramukomye. Ega mwana uracyari inyuma hanyuma ya Patrick, ntukandebe nabi. Se kuba uri kuntuka, ubu nzaze nize ibisigo kugira ngo nge nkwereke. Patrick uzava inyuma ya kamera uze wicare hano. Turashaka ko abantu bari gufana couple yawe, dushaka ko Patrick azagutsindira mu kiganiro, twe twaba tunabiha umugisha. Si hari abantu batangiye kubikubwira muri comment ngo bashaka kugira ngo bagutere inkunga? Okay, sawa. Ehe, abantu bashaka kugutera inkunga. Patrick, twagiye, mwakire muri bwa buryo Kazi. muri bwa buryo bwawe. Diane rero, Diane, wowe uteye nk'inyambo, ndashaka kuzagukwa inyambo nubwo nzaba nyambukije icyambu, cyane ko uteye nk'inyambo. Si ibyo gusa, nzagutambikana muri hoteli nubwo moteri yanjye itakwatsa amatara, ariko mfite tara mu guterura nkatura hasi amaturo n'inoti bya gitare. Diya, ntutinye nangwa ngo utitire, nubwo abandi batipe bazagutuka bagutonganya ngo watambikanye muri hoteli n'umutipe usa n'igitera. Iki gitera cyarabiteguye. Kuri kumbanga. Iyo tutubwe n'abafana matutse mu mwanya wabo, nicyo gitera twakomeje twakomeje. Ntutinye ngo abandi batipe bazagutonganya bagutuke ngo watambikanye muri hoteli n'uyu mutipe usa n'igitera. Iki gitera cyarabiteguye. Nubwo burya nsa n'igitera, ariko mfite tara mu kugatera, dore ko natagatera munsi y'iminota 30 nkatera nkahata. Ndimo ndavuga rata kariya gashi abatoto n'abatipe baterana ku matama bataratangira kwitotomberana, niko Diya. Ye. Yeee, nirutse. Ayi we. Diane yongereye ibiro 5 kuri metero yapimaga. Wagatera iminota ingahe? Ntabwo nagatera munsi y'iminota 30, nkatera nkahata. Murakoze. Njyewe ibi bintu nyamara nyamabwira ngo ntazagenda avuga agahita yisomera. Ariko guys, urabona ukuntu no mutipe ameze neza se. Ako tubwira ukuntu wiyumva kuva wahura na Patrick kandi ushize amanga. Simbabeshye mpora nseka. Naho ntakwiye guseka ndaseka kubera Patrick. Kubera yuko nyine iyo ari mu magambo ababaje ndababara pe. Ndababara mu gihe abantu barebye n'ikiganiro cy'ubushize barabibonye. Ikiganiro cy'ubushize aho byabaye ngombwa ko ndira nararize hariya iyo badakatinga kuyimaze wowe. Mani wewe. Nukuri mumbabarire. Abafana. Mumbabarire. Hoya. Nta kundi twaya nuko. Mumbabarire hari umuntu buri kumbangamira, nimukambangamire. Aho byabaye ngombwa ko ndira nararize niyo bigezeho nishima ndishima. Nukuri ko Imana Patrick ndamukunda kandi Patrick wenda nkibyibuka ikiganiro tuzakora ubutaha nango z'ukuntu nzaguha impano yanjye ariko ngufitiye gift kandi gift izagukora ku mutima pe. Nango wamenye uko nzayiguha ariko nzayimuha. Ya. Iseka. Ikindi Patrick base nambesha. Patrick mubeshya. Ndagira ngo nkwibutse ukuntu yari ari kuguhanagura utuntu akufata. None se kumuhanagura amarira ni ibintu bya danger. Imana njye nari nababaye. Reka mbabwire ikintu cyambabaje muri kiriya gisigo cyiwe cy'ubushize. Ako man, uzi kuba ufite papa wawe wenyine nawe akitaba Imana. Mbese ntahafite ahungira. Noneho ndamubwira ngo njyewe na The Perfect twaramwadobose. Urumva? Dushaka kuzamugira umwana wacu ngaba baby n'abana babi. Njye nago ndi umwana mubi Patrick. Umubyeyi man. No aho numva Patrick yakavuga buri gihe. Muhereze. Muhereze abantu bacu barabikeneye. Muhereze witwe Patrick. Karame. Yewe we abantu batangiye gusudira we ndumva nabibereka bari gusudira manuza we. Ariko nta kibazo. Aya amaye nta kibazo ntugire wasi. Patrick twagiye. Abakobwa muri abacuye. Abakobwa ni abacuye. Ngo sha muri abacuye. Ariko uyu ntago ari mutwumvishe ko afite umutima. Umve Patrick ari ruswa. Patrick ari umucuye. Patrick ari kurya ruswa. Patrick ari kurya ruswa. Ntacyo vuga nitwumva atari umucuyi turamukura. Yesu ntago ari umucuyi. Si wamwumvise se? Agiye kugwana gifuta ubwo ni ruswa. Ubwo si wamugira umucuyi. Nahita nisubira. Keretse udatekereza neza. Ubwo ntacyo tuzamugira umucuyi nyuma ya gift. Nta ruswa barariye rega. Patrick twagiye. Yes. Ni ikibazo nimvuga ngo sinyisha kuwambaye akame. Nimvuga ngo sinyisha kuwambaye akameni weho nagura burimo. Sibyo? Weho nagurimo. Akoni Diane twaberetse kuntu yambaye. Oya we. Yabasha. Si denyash. Twagiye. Sinyisha kuwambaye akamini ubundi what does it mean ako kamini duhura wambaye akamini nkukubita bombe na mini iyo mini ituma tuguha mani tudatunze nka ya Sadio Mane ubu mu rugo tuvuka turi bane Minani ndetse na Yani Aroni ndetse na Mani buri muntu yinjizaga bine tukabura ibiceri 400 ngo byibuze tugura isabune nitukisiga na samuna kubera iyo ngutiya ya mini ni nkufata wambaye akamini sha kubera iyo ngutiya ya mini hatanga wo mu gitanga umuhungu wa niyitanga hamwe bacuruza imitanga bakunda no kwitanga aho abandi batitanga yari yifitiye imitungo ndetse atunzemo n'amatungo ubu yatorokeye ikibungo ubu yirirwa ari kubunga ndetse bamuteruye kabunga igiyo ngiye ikibungo ntagira y'ikiyungo kubera iyo ngutiya ya mini ni nkufata wambaye akamini sha. Mwana, abasore duhora duca inshuro ngo turebe ko twabona ibiceri, tugakuraho n'ay'umuceri. Abakobwa mutagira umuco. Nsekera mani urukundo. Uzi ukuntu ari kundeba nabi. Ngo ari kundeba ngo twakomerejeho, twagiye bigishyushye. Twagiye bigishyushye. Mwana mbabarira urebe neza, sibyo? Undeba akana mu jisho. Twagiye. Kareba n'amakaji. Action. Twagiye. Abasore duhora duca inshuro ngo turebe ko twabona ibiceri, tugakuraho n'ay'umuceri. Abakobwa mutagira umuco ngo ibiceri duciriye inshuro byose mugomba kubicaho, ngo hanyuma ubundi mugacaho, ngo tukabura umuceri duca inshuro, ngo congo zikaducikiraho zigakecura zikaba nk'uduce. Abakobwa shaho muri abacuyi. Mwana, ubu njyewe mpora ndi gucaya icumbi ryishuraga 10, iyi ni inshuro ya 10 nishura. Nyiri icumbi shahari kunshaka. Bakora ariko kureba mureba Patrick ndashaka ko iki gisigo kivuga umureba, none njyewe n'undi yakurebye. Nawe murebe ruca Imana. Twagiye murebe. Mbabarira mwana. Twagiye. Murebe. Murebe. Action murebe. Sha. Kamanze nkwe. Abakobwa shaho muri abacuyi. Sha. Abasore duhora duca inshuro ngo turebe ko twabona ibiceri, tugakuraho n'ay'umuceri. Abakobwa mutagira umuco ngo ibiceri duciriye inshuro ngo byose mugomba kubicaho, ngo hanyuma ubundi mugacaho, ngo tukabura umuceri duca inshuro, ngo congo zikaducikira, ngo zigakecura zikaba nk'uduce. Abakobwa shaho muri abacuyi. Mwana, ubu njyewe mpora ndi gucaya, iri ni ryo cumbi cumbitsemo, icumbi ryishuraga 10, iyi ni inshuro ya 10 nishura. Nyiri cumbi shahari kunshaka ngo muhereze ikitwa ibiceri, nta n'agaceri k'icumi. Nyiraceri yayaciyeho arangije nawe ahita acaho. Ubu kwa Mucoma sinahaca, ndi njyewe gicucu mu gace. Abakobwa shaho muri abacuyi. Uretse kuba ameze nk'injiji, na n'ubu ndacyari mu rujijo. Jeannette wanyita Joriji ngo ndi umujana utagira ijana, icyama nkazibonera ijuru. Hari uwo muzarira ubukaro musange yarariye amakare. Abakobwa namwe abakazi, abakubita kuma ku kaboko, ubundi akaboko agakonyore, mubura uko mufata agakoni, mubura uko mufata n'agakwi. Igihe muri mu gikoni mudutegeka kubagurira kare ngo dati kare ni y'urukundo, kumbi shaho ni ukudukura. Abakobwa shaho muri abacuyi. Abakobwa shaho muri abacuyi. Yewe data we, ari Diane reka nkubaze akantu ka danje. Nyine reka nkubaze. Mani muratubwira nuko tutumva. Nyine reka nkubaze. Ibintu byose kuba wenda kurira bizarangira bite? Ko mbona Patrick azakuriza amarira mpaka abokamyemo. Abahungu shaho muri abacuyi nawe. We. Abakobwa shaho muri abacuyi. Anyway, ntango mbihakana. Yego. Cyane rwose turibo, ariko namwe ntango muri shyashya, sibyo? Ariko ntabwo ngewe mfite ukuntu nzajya mpora ndira. Akira inywere. Oya mani, va muri ayo. Murakoze. Murakoze, bye. Urarakaye se? Urarakaye mwa? Urarakaye. Nise urarakaye mwa? Fata mikoro nyine. Fata mikoro tukubaze. Okay, twagiye. Dia. Icyo gisigo cyumvishe gute? Sha mujye muva muri ayo. Mani mutipa arankoma. Cyakora. Ntabwo nifuza kumugumana, sibyo? Ngo mvuge ngo mugumane ndumwe. Ahubwo n'abahanga bazi gusiga, bazi nukuri kw'Imana bazarebona umusore. Ibaze ko hari abantu batubwiye ngo tuzamuhuze na Rumaga. Harya dufite ubushobozi bwo kumuhuza nawe. Rero reka nkubwire, sinkubeshye sino kwiyemera. Ntango turi hasi, ntango navuga ko turi hasi, kuko turi hasi ntango abo ngabo babibona, sibyo? Ese kuki Rumaga atazakibona wakaza kumushaka? Atamushaka akazaba umwuzukuru wa Rumaga. Ntacyo. Umwuzukuru wa Rumaga akazamusimbura. Ntacyo, reka dutumutume abafana bacu bamukunda, abafana bumva bahura na boko twamuhuza na Rumaga. Yego. Sibyo? Bataginga Rumaga iki kiganiro. Nukuri bafana bacu. Nukuri kw'Imana. Nk'umukobwa wo mwibaba ndabasabye uyu muhungu mumuhuze na Rumaga. Kandi murakoze. Turanabakunda cyane cyane, ariko cyane cyane ya imfura yo mwibaba. Ukabura babwiye. Furakazi we. Hari umuntu wambajije ejo bundi. Ariko yaciye mu gikari. Ngo kubera iki ngo muvuga nimero zanyu, njyewe ntajya nshyiraho nimero zanjye. Ntabwo nkunda gushyiraho nimero yanjye. Reka nyine musubize. Aya ndahita mubwira. Njyewe umuntu uzajya unshaka azajya aca kuri nimero iri kuri YouTube channel yacu, then bampuze nawe. Kuko nzishyizeho ntango uwo mwanya nawe ubona. Ahubwo bajye babaza. Bazi imirimo burimo koko. Bazi inshingano zindi ziri inyuma, bazi bazi no kugira ngo wicare imbere ya kamera y'iminota 30. Oya va muri ayo. Ntabwo ari ukubiyemera, hari ukuntu urata abafana bahita bavuga ngo uriyemeye, ngo urirase, ntabwo mbirase nta nubwo mbiyemeyeho nshuti zanjye. Ariko nta muntu wifuza ko tuguhuza nawe ngo abya ngo ubure. Umuntu wese wifuza guhura na Diane ajya ahamagara iriya nimero iri munsi 0782652725. Ikibazo uri kudoda kandi ntabwo bari kudoda. Babyumvishe mwana. Bayandike. Barayirebaho. Abantu bari muri Suwede, abantu bari muri Norvege, abantu bari mu Bubiligi, abantu bari mu Buholande, abantu bari muri Canada, no kuri iyo nimero ya magare. Niboneye nimba no mu boy girl. Niboneye umusheri hanze ariko nyine namubereka. Ubonye mu diaspora wakwitayeho. Ariko nukuri ndagushimiye nawe aho uri hose. Byanyeretse yuko mudukurikirana 5 kuri 5. Nukuri kw'Imana mukomeze mutwandikire, turabakunda, mukore comment, mutubwire ikiganiro mwifuza ko twabakorera mu butaha. Patrick afite ibisigo byinshi byinshi byinshi, tubararikiye ibyo biganiro. Ewana Patrick, ese tuzadusoza udatanze nimero zawe? 079 62 Nasubina Obadrika man. Ntago menyereye gufatirwa, yaramfatiye mwa. Izo ni ke ariko ko. Ntacyo twagiye. 078 079 62 340 67 na 072 90 280 37. Yes. Ciao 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 ciao, mukore subscribe.